Yo, disi Niyori, kuguma kwihishira ibanga rye akarigumana mu mutima nibyo bituma Nyambo atamubabarira. Niyori kugumana ibintu by'abafite mu mutima nibyo bituma Nyambo atabasha kumwizera. Guys, muraza kwihangana nubwo episode y'uyu munsi yatinze, ariko murabizi ko tubakunda, kandi ndagusaba kugira ngo wihangane izo minota zonyine 7 zonyine tube tuganira kuri filime yacu Ibanga mu gihe itarasohoka. Ese guys, wowe Niyori aka kanya ubona hari icyizere gihari ko Nyambo yamubabarira bagasubirana? Ese ubona Niyori hari icyizere afite ku buryo Nyambo none yamubabarira bakongera bagasubira mu rukundo? Ese guys, Yves we imipango ye mubona azayigeraho? Mubona Yves imipango bizarangira ayigezeho? So guys, murabizi ukuntu Nyambo yemera Niyori, kandi na Niyori turabizi ukuntu yemera Nyambo. Ariko guys, turabizi ko Yves hariya ndetse na Dete batazemera ko urukundo rwabo rubasha kuramba. Turabizi ko abo babiri baba bafitiye ishari urukundo rwa Niyori na Nyambo. Ese guys, musabye ka favor gatoya, niba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, wakora subscribe tugakomeza tugashengana mu zindi behind scenes za filime yacu Ibanga. Ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe, ubundi dukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose bica hano kuri Venke Empire. Guys, rero ndagusaba kugira ngo niba uri umukunzi w'Ibanga ube wagira Nyambo inama. Ese Nyambo we kugira ngo abe yabasha kuba yatega Niyori amatwi, Nyambo we mubona yakora iki? Ese Nyambo mubona yahitamo iki kugira ngo abe yabasha kuba yumva Niyori ukuri kuramuvamo? Guys, rero niba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndagusaba kugira ngo ntuze kubura kuri behind scenes zose za filime yacu Ibanga ndetse no kuri episode iyo ari yose ya filime yacu Ibanga. Kandi murabizi ukuntu tubimira cyane, murabizi ukuntu muri abantu b'agaciro kuri twebwe, murabizi ukuntu muri abantu b'agaciro kuri filime yacu Ibanga. Rero guys, niba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndagusaba kugira ngo usige igitekerezo cyawe hano kuri Venke Empire. Ndagusaba kugira ngo ube wagira Niyori inama y'ikintu yakora kugira ngo Nyambo abe yabasha kuba yumva ukuri kose kuri kumuvamo. Kandi ndagusaba kugira ngo ube wagira na Nyambo inama y'ikintu yakora kugira ngo abe yumva Niyori ndetse anamubabarire, bongere banasubire mu rukundo. Ese guys, wowe iyo utekereje ko Nyambo aka kanya ubu tuvugana yamaze kumenya ko Yves ari we uri inyuma y'ibi byose kugira ngo abe yatandukana na Niyori, mubona Nyambo arakora iki? Ese Nyambo anamenya neza ko Yves ndetse na Dete bakorana, ndetse Yves ari we utuma Dete ngo abe yajya kwa Niyori amugire kuriya, mubona Nyambo wazabyakira ute? Guys, rero murabizi ukuntu muri abakunzi b'Ibanga, kandi natwe murabizi ukuntu tubakunda cyane. Rero guys, niba uri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo ntusige udatanze igitekerezo cyawe ukuntu uba wumva filime yacu Ibanga ukuntu byagenda. Ese ubona Nyambo yongera kuba yarebana na Yves mu maso? Ese ubona Yves we yaguma muri ruriya rugo rwa mukuru we? Ese ubona Yves byashoboka kugira ngo agume muri kino cyaro? Guys, biragoye. Yves nibiza kumenyekanwa ko yamaze kuba yagambira urukundo rwa Niyori, ndetse akaba ari we wakoreshaga Dete kugira ngo we yagira Niyori kuriya, Yves ndabizi ko urukundo rwe ndetse n'ubuvandimwe bwe na Nyambo buzaba burangiye. Kandi guys, nawe umukunzi w'Ibanga urabizi ko Yves nubwo afuhira Nyambo cyane, ntago amukunda kurenza Niyori. Yves aba ashaka ibintu byihuse. Ese Yves mubona akunda Nyambo? Ese Yves mubona akunda Nyambo kurenza ukuntu Niyori amukunda? Guys, rero niba uri umukunzi wa filime yacu Ibanga, ndagusaba kugira ngo nugenda udatanze igitekerezo cyawe ukuntu wiyumva ndetse n'ukuntu wumva filime yacu Ibanga ukuntu byagenda. Kandi niba uri umunyamuryango, murabizi ko hano kuri Venke Empire ariho hantu honyine ushobora kubonera ibintu by'ukuri, ndetse n'aho hantu honyine ushobora kujya ukabona behind scenes zivugisha ukuri. Ese guys, wowe kuri umukunzi w'Ibanga, nubwo episode y'uyu munsi muri kubona byagoranye ko saa 7 yari kubibagezaho, ariko mukaba muri kubona uyu munsi itarabageraho, muri kuyibona ute? Ndagusaba rero kugira ngo wihangane zino minota zonyine tube tuganira, niba uri umunyamuryango ndetse niba ukunda ibikorwa byose byo bica kuri Miss Nyambo. Usabwa kugira ngo nawe ube warakunze ibikorwa bica hano kuri Venke Empire. Kandi ikintu cya mbere nkusaba, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe hano kuri Venke Empire, ubundi dukomeze tugendere mu zindi behind scenes zose zikurikira za filime yacu Ibanga. Ese guys, wowe kubona Niyori akomeza kujya mu kababaro karenze. Kandi tukaba tuzi ko Yves uri hariya we akomeza kujya mu byishimo, kandi tuzi ko umubabaro wa Niyori ari Yves wawuneyemo. Tukaba tuzi ko Dete we hariya akomeza kwikurura kuri Niyori birenze, ndetse na Niyori ahabera akaji tukaba tuzi ko atamwikuraho. Mubona Niyori we amahirwe yo kuba yasubirana na Nyambo, nubwo Nyambo we aba ashaka kugira ngo basubirane, mubona amahirwe atari kugenda yoyoka gake gake? Ese mubona Nyambo urukundo afitiye Niyori ari urwo kugira ngo Niyori abe yaba yamuca inyuma? Ese mubona urukundo rudahari? Ese guys, kuri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, mubona filime yacu Ibanga iri kugana he? Ese iyo urebye filime yacu Ibanga iragushimisha nk'uko uba wayiteze? Ese filime yacu Ibanga wungukiramo iki? Ese filime yacu Ibanga wigiramo iki? So guys, rero niba uri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo usige ibitekerezo byawe kuri filime yacu Ibanga.